kubera magnesium nyinshi ifasha amaraso kugira neza mu bwonko, bityo ubushobozi bwo gutekereza bukiyongera. Ibigize sesame birinda ubwonko kwangiza n'imikorere mibi y'umubiri ndetse no kwihuta gusaza. Ibirimo fati ndetse na vitamine B bifasha kwibuka neza, cyane cyane ku banyeshuri n'abakora akazi gasaba ubwenge bwinshi. Sesame irimo iron, calcium ndetse na healthy fats bitanga imbaraga zifasha ubwonko kudacika intege vuba. Ibirimo minerals ndetse na antioxidant bifasha guhangana n'ingaruka zo kubura intungamubiri mu bwonko. Ndagushuje wowe dukurikiye kuri Beta Skills TV. Uyu munsi tukaba tugiye gukomeza tureba byinshi bishobora kuba byagufasha mu kuba wakwagura ubwenge ndetse n'intekerezo. Ibi ngibi bikunda gufasha abanyeshuri, abakora imirimo isaba ubwenge cyangwa gutekereza cyane. Muri iyi video tugiye kureba impamvu 10 sesame ishobora kuba yagufasha mu kongera ubwenge. Turebere hamwe n'ibindi ushobora kuyivanga kugira ngo bibe byatanga imbaraga zikwiye ku bwonko. Turebe ibindi zishobora kuba zafasha umubiri. Nyuma yaho turaza kureba uko zishobora gukorwamo umuti ushobora kongera amaraso ndetse n'ukomeza ingingo, tutibagiwe n'uwongera imisemburo ku bagabo ndetse n'abagore. Ibi byose bishobora gufasha kongera imbaraga z'imyororokere. Nkwibutsa ko niba ari ubwa mbere ugiye kudukurikira, gushishikariza gukora subscribe kugira ngo tuzajye tubana no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye iyi sheni yacu ya YouTube igenda igutegurira. Sesame zirimo omega 3 ndetse na omega 6. Izi fati cyangwa ibi binure byoroshya imiyoboro y'amaraso mu bwonko, bikongera ubushobozi bwo kwibuka ndetse no gutekereza neza. Zinc nyinshi ziboneka muri sesame zifasha imikurire y'uturemangingo tw'ubwonko two bakunze kwita neurons, kandi ikazamura ubushobozi bwo kwiga no gufata ibintu vuba. Vitamine B complex iboneka muri sesame igizwe na vitamine B1, B3 ndetse na B6 ni ingenzi cyane mu gutanga imbaraga z'ubwonko no kurwanya umunaniro w'ubwonko, ibyo bakunze kwita mental fatigue. Antioxidant nyinshi zirimo sesamine ziboneka muri sesame zirinda ubwonko kwangirika, bigatuma bukura neza igihe kirekire ndetse bikarinda kwibagirwa. Harimo kurwanya stress ndetse no kwigunga. Sesame ifasha mu mikorere ya serotonine ndetse na dopamine. Izi akaba ari hormone zituma umuntu atekereza neza, akagira umutuzo ndetse n'ubushobozi. Hari ukunoza umuvuduko w'amaraso ugana mu bwonko. Kubera magnesium nyinshi zifasha amaraso kugira neza mu bwonko, bityo ubushobozi bwo gutekereza bukiyongera. Harimo kurinda ubwonko gucika intege. Sesame irinda ubwonko kwangizwa n'imikorere mibi y'umubiri ndetse no gusaza vuba. Harimo kongera ubushobozi bwo kwibuka. Kubera ibinure byiza ndetse na vitamine B bifasha kwibuka neza cyane ku banyeshuri n'abakora akazi gasaba ubwenge bwinshi. Ese sesame wayivanga n'iki kugira ngo bitange imbaraga nyinshi mu bwonko? Sesame ishobora kongera imbaraga z'ubwonko mu gihe uyivanze n'ubuki, kuko bitanga glucose karemano. Ibi bituma gutekereza neza ndetse no kwibuka byorohera ubwonko. Sesame nuko itanga healthy fat, wakongeraho zinc igafasha ubwonko gukura neza. Ikindi nuko iyo uvanze sesame n'ubuki bituma habaho antioxidant zirinda ubwonko gusaza, bityo bigafasha kwibuka, kuko sesamine ndetse na vitamine B zongera ubushobozi bwo kwibuka cyane. Hazamo guhangana n'umunaniro w'ubwonko, kuko byombi bifasha kurwanya stress, gutekereza cyane, umunaniro ndetse n'umutwe uremerewe. Kuko ubuki butanga imbaraga zihuta, sesame nayo igatanga imbaraga zirambye, bigatanga ubushobozi bwo kwiga no gutekereza igihe kirekire utaruha. Uko ubivanga neza rero, ufata sesame ziseye byibura ibiyiko 2, ugashyiramo ikiyiko kimwe cy'ubuki. Warangiza ibi ngibi ukabivanga neza, ukabifata mu gitondo. Nta kindi kintu urafata mu gitondo, ugafata ibiyiko 2 ku munsi. Ikindi rero sesame zifasha umubiri, harimo kongerera umubiri intungamubiri zikurikira, harimo calcium, zinc, iron ndetse na magnesium. Ikindi ari ugukomeza amagufwa n'amenyo, kuko zifitemo calcium
ndetse na fosifore. Ibi byose birinda amagufwa yoroheje, kurwara amagufwa ndetse no gucukuka kw'amenyo. Hari ukongerera umubiri amaraso kuko sezame zifite iron nyinshi zifasha abantu bafite kurwara anemiya, kunanirwa vuba ndetse no kurwara umutwe kubera kubura amaraso. Hari ugukora neza k'umutima kuko sezame zifitemo halifofati nka omega 3 zirinda umuvuduko mubi w'amaraso, ibinure bibi ndetse n'indwara z'umutima. Hari ukongera imbaraga z'umubiri, antioxida ziboneka muri sezamine ndetse na sezamoline zirinda inkovu z'uruhu bigatuma n'uturemangingo tutangirika vuba. Hari ukuzamura imikorere y'imisemburo cyangwa iyo bakunze kwita hormone, harimo kwiyuburura kw'ingufu z'abagabo no kuringaniza hormone ku bagore. Hari ugukomeza imisokoro kuko calcium na magnesium birinda kuribwa mu ngingo, kugabanya aritezisi ndetse no kongera ubuhagarike. Hari ukurinda kanseri zimwe na zimwe kuko yifitemo antioxida zirwanya kwangirika k'uturemangingo, ibibazo by'amaraso ndetse n'indwara z'ubwonko. Hari ugufasha urwungano rw'imyororokere kuko byongera umusaruro w'intanga ku bagabo no gutuma ububobere bw'abagore buboneka neza no kuringaniza imihango. Uko wategura umuti wongera amaraso ukoresheje sezame: harimo ifu ya sezame byibura ikiyiko kimwe kugera kuri 2, ugafata amata ashyushye ikirahure kimwe, ugashyira sezame mu gikombe ukongeramo ya mata, warangiza ukabivanga ukabinywa mu gitondo. Ushobora kandi kubikuramo umuti ukomeza ingingo. Ushobora gufata ibiyiko 3 warangiza ukazikaranga, ugafata igikombe kimwe cy'amazi ashyushye, warangiza izi sezame wakaranze ukazisya, ukazivanga na ya mazi, warangiza ugashyiramo ikiyiko cy'ubuki, icyo gikombe ukakinywa ku munsi. Ibi ngibi bizafasha umuntu ufite aritezisi, amagufwa yoroheje ndetse no kuribwa mu ngingo. Ikindi kandi ushobora kubikuramo umuti wongera imisemburo mu gihe wafashe ibiyiko 2 bya sezame, ugafata indimu akayiko kamwe ndetse n'ubuki akayiko kamwe. Iki gihe uzavanga sezame iseye n'ubuki, nurangiza ukanyiremo indimu, ufate ikiyiko kimwe buri gitondo. Ibi ngibi bizafasha abagabo ndetse n'abagore bashaka kongera imbaraga z'imyororokere cyangwa kunoza neza amabanga y'abashakanye. Ndagushimiye cyane rero, tuzakomeza ubutaha tukaba twagendaga tureba byinshi bigiye bitandukanye, uburyo ushobora gutegura imbuto za sezame zikabasha kuba zahindura byinshi ku byerekeranye n'imikorere y'umubiri wawe.